Amahoro y'Imana akubiza abane nawe, nshuti wahisemo kudukurikira. Mbibutse gukanda subscribe, like na share na comments. Nawe wifuza ko hari icyo twazaganiraho uno munsi, ugiye kwiga ushobora kwa uploadinga video kuri YouTube, ariko ukaba ibyo ugomba kubanza kwibandaho mbere yuko uyauploadinga kugira ngo igere ku bantu. Hari ibyo uba ugomba gukora. Uyu munsi ibyo tugiye gukora, kuko hari benshi bafungura bauploadinga video bakagira ngo birarangira, icyo biba bisabwa kugira ngo ya video yawe ibashe kurebwa n'abantu benshi. Kuri tugiye gukora uyu munsi, tugiye kubanza tujye ku rubuga rwacu rwa YouTube nk'ibisanzwe. Twibutsa gukanda subscribe, like and share kugira ngo tujye tubana mu biganiro bya buri munsi. Niba wifuza ko icyo twaganira, ujya muri hasi muri comment unyandikire maze tuzakiganireho. Ibi ngibi nubikora uzabasha kugira ngo YouTube yawe ibashe kugera kure, ndetse n'ibyo wauploadinzeho bibashe kubonwa na benshi. Turafungura YouTube channel yacu nk'ibisanzwe. Icyo tugiye gukora, tugiye kureba uko dushobora kuuploadingaho video ikabasha kugera kure. Turaza kuri aka kantu, batazi ku uploadinga video, aka kantu ka plus ubona hano hasi. Tumara gukomeza, turaza tugafungura. Tumara kugafungura, ihita bitujyana aho bauploadingira video. Sorry, ihita bitujyana aho bauploadingira amavideo. Urabona hano tugiye dufite amavideo atandukanye. Rero ngiye guhitamo video imwe mbashe ku uploadinga, maze mbereke icyo nkora ngiye kugira ngo ya video yanjye ibashe kugera kure. Umunsi reka dukande nk'urugero ino nkuru yacu, urayibona. Uraza kandi hano n'ibisanzwe kuri next. Umara kuhakanda, uraza ahangaha wandika umutwe. Mbere yuko wandika title, shaka umutwe wa muntu uraza gukurura umuntu uraza kureba ya video. Bibutse ko ibi bitaba bihagije, ugomba gukora foto. Ya foto ugomba gushyira ifoto, ya foto iraza kugira wa muntu sinayijyaho, araza kugira amatsiko yo gufungura ya video. Nk'urugero, kadufate umutwe. Ndashaka wa mutwe uraza gukurura wa muntu uraza kuyibona akabasha kuyifungura. Ndetse mbibutsa gukanda subscribe. Ikindi kintu ugomba kumenya, ugomba gukora ifoto iraza gukurura abantu. Nifuza ko nzaza ukuntu ushobora gukora ifoto uteretanya amafoto akavamo ifoto, uze kunyandikira hasi muri comment. Wandika nk'urugero ati: "Iyi ni inkuru yahindura." Okay, sorry, reba iyi ni urugero mbahaye cyane. Urugero, ibi ngibi rero ntibihagije. Iyo umaze gukora kwandika title, umutwe, uraza ukajya aha ngaha handitse add description. Uraza ukande kuri description uhakande. Urangiza ushobora kwandikamo iyi video, usobanura video. Iyi video uko watera imbere uhereye ku busa, ni urugero. Ibyo ntibihagije, icyo ukora, ukora icyo bita tag. Hari amatag aba akomeye ngiye kubereka ugomba gukoresha kugira umuntu wese iyi tag ibashe, ukoresha iyi tag abasha kubona video yawe. Uraza ukande kuri akantu hano, harimo ayo nagiye nkoresha nka trend, nka bahita bayaguha nka trend, ni urugero. Hari ushobora gukoresha bita nk'urugero fun, gutyo ubona irebwa cyane. Ushobora gukoresha iyo bita YouTube Short, urayibona hano hejuru ko irebwa, imaze kurebwa na 232,000,000, urayibona. Nayo uze uyikandeho. Hari iyo bita viral, iyi ubona hano. Viral uze uyikandeho nayo, ndetse ujye unashakingamo menshi cyane. Kugira ngo ya YouTube yawe ibashe kureba, ushobora gushyiraho kariya kaboro, ugashyiraho hashtag ya Instagram, ugashyiraho hashtag y'ikintu cyose kugira ngo ya video yawe ize kurebwa n'abantu benshi. Ibyo iyo birangiye, uraza ukareba hano hantu handitse audience. Audience murahabona. Hari abantu benshi baza bakibeshya, ibintu byabo bakabishyiraho bazi ko birebwa ariko ntibize kurebwa. Hari umuntu uza agahitamo, murabona hano haba hari utuntu tubiri, hari aka, hakaba n'aka. Hano hantu iyo ukanze yes, hano hantu iyo ukanze hano hantu hambere, uba uvuze ko ya video yawe izarebwa n'abana gusa. Iyo uje ugakanda hano hantu ha kabiri, ivuze ko ya video yawe izarebwa na buri umwe, yaba umwana cyangwa umuntu mukuru. Rero benshi baraza bagakanda aha hambere, ya video yabo bagasanga nta hantu yigeze iva nta n'aho yigeze ijya, iracyari hahandi uko wayigize iy'abana. Nawe uraza ugakanda aha ha kabiri ubona, warangiza ugasubira inyuma, ukaza ukauploadinga video yawe. Gusa ukanda subscribe, like and share. Niba utarakanda subscribe, bikore nawe kugira ngo tubana mu nkuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Wakugeza Gakenura Ishyaka Ashiri. Thank you for watching.